Ribu yafashe umugabo witwa Uwihoreye Jean Bosco yari yasinze imbata imyaka 51 akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana. Ubu afungiye kuri sitasiyo ya Rwezamenyo, iperereza rirakomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Ubutumwa Ribu itanga, Ribu irihanangiriza abantu bose bafite imigambi y'ubugizi bwa nabi bwo gusambanya abana ko bitazabahira. Nibabivemo rwose kuko iki cyaha gitera ingaruka nyinshi ku mpande zombi, ku ruhande rw'umwana wasambanyijwe cyangwa se ku ruhande rw'uwasambanyije, kuko nawe bimuviramo igihano cyo gufungwa. Hari abantu rero urubyiruko rufataho icyitegererezo, abitwa abastari bari kugaragara muri ibi byaha, ntabwo bikwiye rwose, bikujije isoni. Aba bantu basambanya abana bakoresha uburyo bwinshi bwo kugira ngo abana babagirire icyizere, bamara kubigarurira bakabafatirana muri za ntege nkeya z'abana hanyuma bakabasambanya. Uyu rero ni umwanya mwiza wo kwibutsa abantu bafite iyo migambi ko nta rwitwazo rubaho rwo kuvuga ngo umwana mwari mwumvikanye ngo niwe wizanye mu nzu yawe, ngo igihe byabaga ko atigeze atabaza cyangwa ngo yagaragaraga nk'umuntu mukuru. Umwana n'umwana, yemera atemera, ibyo ntibizakubuza guhanwa kuko kwemera k'umwana nta gaciro bifite. Turasaba abantu bose kurwanya ibi byaha byo gusambanya umwana. Turasaba rero abahanzi gushyiramo uwabo musanzu wo kwamagana iki cyaha cyo gusambanya umwana. Umustari mwiza arangwa no kuba icyitegererezo cyiza muri rubanda, aharanira kwimika icyiza. Naho umustari wishora mu bikorwa byo gusambanya umwana ni icyago muri rubanda. Abastari rero muhaguruke murwanye abo bose babanduriza amazina. Abanyarwanda nge navuga ko ari kosa nababonyemo mu buryo butandukanye cyane bagiye muri media yo gushyiramo amarangamutima menshi mu bintu by'ubutabera. None mwibaza ubwo se babifuza ko n'abacamanza bikora kinyamwuga nabo bajya bagira amarangamutima nk'ayo mbabonana? Mwabasore mwe, mwabagabo mwe, ntashyiramo ibyo bwa potre mbere yo gufungura lisani mujya muri iyi gahunda, banzure ibirangamuntu. Navuga yuko ni nk'aho Libya duteguye mu mitwe yuko nimba tutazamubona cyangwa se tutazamubona vuba, ibimenyetso simusiga byo gusindisha ndumva atari byo babonye. Ntekereza ko babonye ibimenyetso simusiga byo mu myaka. Hasaba bamwe umuvugizi warwo rwego rwa Ribu, Dr. Murangira Thierry bibagirwamo B ariko nyibashyiriyemo, yagize ati aracyafunze by'agateganyo, iperereza rirakomeje ku cyaha akekwaho cyo gusambanya umwana. Aka kandi ko kabi kuko iyo imyaka yarabaye prove ko ageze kuri 18 bihindura inyito. Ntikitwa gusambanya umwana, byitwa gufata ku ngufu cyangwa se gukoresha umuntu imibonano kugahato. Noneho arakomeza abandika ngo kandi hari ibimenyetso bifatika bituma agumya gukekwaho kuba yarakoze icyaha. Dosiye ye irashyikirizwa ubushinjacyaha mu gihe cyajyanye n'amategeko. Urabizi yuko burya iyo hari imanza ziba cyangwa se hari ubugenzacyaha igiye bugukurikirana, ntibwirwe bona kujyana ku mushinjacyaha. Kuba rero no muri media byari byazamutse wenda Ribu ishobora kutwemeza yuko itita kuri media ariko tubiziranye yuko ibiha agaciro iyo biri ngombwa, byanga bikunda ntabikubwiza umunwa ngo nge ndabifite. Oya, kuko buriya iriya roge nge nkeneye izina ryayo. Nimba kuko Ndimbati yarinjije umukobwa muri roge, iyi roge irabizi ko itemerewe kwinjiza umuntu utarageza imyaka 17 18 itarageza inzu imyaka 17 ngo yinjire muri 18 under 18 ntabwo yemerewe kuyinjira mu cyumba. Iyi roge rero nayo igomba gutanga ubusobanuro bwimbitse. Irangamuntu y'uyu mukobwa mwarayibonye mu 18 iruzuye, kuko wenda ibyo vuga ngo yamusindisha, ariko n'ubundi no kumusindisha niba atarabifashe ngo bakore take away, niyo nzoga aho yaguzwe naho bagomba gusobanura uburyo bahaye inzoga wa 18. Icyo gihe wenda bashobora kuba kwisobanura bavuga bati yari kumwe n'umuntu mukuru, twaketse ko ari umubyeyi, ariko n'uri kumwe n'umubyeyi bagomba kumupfundura ikidasindisha, wenda uwo mubyeyi akareba b'igitsinda. Umwana wa kane yavukiye
mudugudu wa Tangabo akagari ka Samiyonga umurenge wa Muganza karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo yavutse ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatandatu 2022 icyo gihe nta tegeko ryo kubyarira kwa muganga ryari rihari keretse wabaga umubyeyi wabaga yananiriwe ariko inda ye yarapimishijwe hanyuma amaze no kuvuka bagiye kumukingiza ikigo nderabuzima cya muganga hanyuma uko bimenya nabimenye mu gihe ahubwo yari yiteguye kujya kubyara hanyuma nahamagawe n'umugabo witwa Ndimbati yarampamagaye yambwira ko ngo ambaza ko natanze mituweli kandi mubwira ko ntarayitanga yarimo ajya gupimisha inda ntabwo rwose yarahazaga kugira ngo umenye ko atwite nuko nabyumvise arimo ajya gupima ari aho ngaho i Kigali hanyuma rero uwo Ndimbati akarampamagara amubwira ko ariko nabanje guhamagarwa n'umukobwa anyaka ko natanga amafaranga ya mituweli andi akamwohereza akemeza nawe andi akayitangira nkaba nakohereza amafaranga nayamwohereje amafaranga ariko noneho amaze kubimbwira mpuzana Ndimbati basaba yumbwira yohereza amafaranga maze kuyohereza none haba ari utanga mituweli kuko yashyize hwani yatanga mituweli 2021 rero numva ko umukobwa yabyaye nuko yambwiraga ko arimo afasha umukobwa w'umajya kwa muganga umwana naramubajije ariko namubajije amaze kubyara ambwira ko hari umuntu umufasha nuko bibaho rero ejo bundi ku itariki eshatu nibwo Ndimbati yampamagaye ambwira ko hari ikibazo afite ashaka ko naza nkakimufasha mubwira ko ku itariki eshatu z'uku kwezi nuko ambwira ko afite ikibazo naza kumufasha kugikemura amubwira ko ntakigarambwira ati ikibazo kifite ntikigire icyo nzayigura kubera ko ntawe yari ahise anyohereza nagujije amafaranga angeze i Kigali ndaza iwe hari Karama mu mudugudu w'icyitegererezo nuko hari baramwe babiri hari umudamu we hari na mama we hari n'umuyobozi w'umudugudu ubanza yari umuyobozi ariko nimba ari umutekano nimba ari umudugudu ntabimbabariyemo kuko sinashoboye kubivangura neza ariko hari umuyobozi wo mu mudugudu nuko hari n'undi muvandimwe nagerayo nahamagaye twari twahuriye nuko aratubwira ati ikintu nabahamagariye uyu muntu barabyaranye abana babiri iyo n'abana banjye abana yarabampaye amaze kubampa umunsi ku munsi agashaka ngo aje gusura abana ndetse akabigihe ageze nijoro naho kazana nijoro ngo aje gusura abana none ibyo bintu ndabirambiwe none uyu munsi hageze havuga ko abana babakeneye yewe abana yarabazanye none sinabakanga kuko ikazi ariko ikintu nshaka ni uko muntegurira amafaranga mwambwira nazajya muha ku kwezi yo gufasha abo bana nuko arangije kubivuga ati ndabona ibyiza rero uyu mukobwa iyo duhuye avuga umukobwa wanjye ati iyo duhuye ukunda gutongana biza ndabona twasohokaje nawe noneho ibyatsi mukabyiga twe tudahari mwabirangiza mukaduhamagara mukatubwira umwanzuro mwafashe nuko umukobwa ati yewe ntabwo mubasohoka sisohoka ati ntabwo mwabyiga ndahari nuko baraturira rero baheraho batongana baratongana nimba atageze hatigenda nigendeye igirwa serenda yanze ari isohoke yewe narakimwe ndasohoka ndamuhamagara ati kuba wankuye Nyaruguru nkaba ndi hano none ukaba ugiye ubwo urambaniye ngo se namanuwe ni aragaruka ageze mu nzu barongera baratongana ati yewe niho ndagiye kandi ntihagiye umugore ujya kumpamagara ngo ngaruke
ikintu mbuze uyu muntu uyu mukobwa kibazo tuzongera kuvugana na ereka ari mu buyobozi naho ihayani bagamotora kuzongera kuvugana ahita asohoka asohotse umukobwa nawe afata abana be babiri arabasohokana twagize burya tunga barimo barabarwanira hanze tunga barimo baragwanira hanze turasohoka turakingura tubona ngimbata umwana ahita amwinjirana mu nzu umukobwa nawe ahita atwara umwe arakomeza aragenda hari mu masaha hagati ya saa mbiri na saa mbiri n'igice z'ijoro agiye rero turaje abo ba hafi barataha jye naraye aho ngaho kwa ngimbati jye na mama we ngimbati nawe ntabwo yaraye aho nziza aho yagiye mu gitondo aramza kumuvugisha niko ngira ngo ntahe undi imbere hari akazi kenshi ndimo nuko yaje kuza mu masaha sita ajye saa sita arambwira ati we muzehe nagira ngo umpamagare uriya mukobwa wawe ati buriya sinamuhamagara ntibyapfuye umpamagariwe azatware uyu mwana kuko abana ni batoya kandi ni impanga ntawe abatanu ninda bidakunda agarure uwo yarayajyanye asanga undi hari utekereza ntahe nicyo umwaka umukobwa ndamuhamagaye muhamagara arambwira ati reka nze umwana mutware urahagera mu minota ingahe ngahagera mu minota mirongo itatu ndahamuhagira nuko ubwagere yigendeye akansanga hano ati kuko iyo tubonanye turatonga kugendera araza agana wa ndimbati ntibamuhaye umwana muhaye imyenda y'abana n'utundi dukoresho tw'abana basi umukobwa arajya hari yari bibaye nka saa saba ubwo rero yewe ndimbati saa munani abaraje kwa matike hari ubukwe ngiyemo ajya mu bukwe nanjye nabonaga ko ntagera nyaruguru hari umuvandimwe nari mfite bugesera ntanyega ndi bugesera ntarayo urajya ku wa mbere imirirwa yo kuwa kabiri yaza ahani nyaruguru kuwa gatatu rero numva ibintu byayongagira ibyo ku maradiyo ku matelefone ngo urabaye ikimombo rero nanone nkomerezeho kuwa gatanu ibindi yampamagara yampamagara ndagenda n'umukecuru wanjye uhageze basigenda kasitoma keya muvugane agenda kasitoma keya twaka amarangamuntu yanjye n'umukecuru arayafotoye aradusubiza ati nigenge nijoro muri iri joro ryakeye mu masaha moya n'igice cya mbere agize nyambona umuntu mudugudu atumye ubwo rero ati witabe kuri ribu mu gitondo nabyukanye n'umukecuru wanjye n'ubu turi kumwe turi hafi y'umuhira tutaragera ribu itubagira imyirondoro yacu turayibahaye tubaza amavuka y'umwana turababwiye ararangije ati ngaho rero nimugende nka kasitoma nawe muvugane tujyayo kasitoma dusanga ba egizegitifu ngo yavuye kwaka igipande cy'uwo mukobwa yakingirijweho kwa muganga yamubwiye amatariki ati yahura n'ibyo kwa muganga noneho iyo ushyizeho ko uwo mukobwa yari ataranuzuza imyaka ni ukuvuga ko igikorwa bakoze igiteye ubwoba si uko yabyaye kubyara byo n'ingaruka z'uwo mwana wasambanyijwe ibyo rero ngira ngo nta mubyeyi n'umwe cyangwa umunyarwanda n'umwe wabyakira neza hanyuma nongera kumva harimo ibintu ntumva neza nkurikiye inkuru nkurikiye uko numvise umukobwa abivuga umukobwa yavuze ko yagiye kureba ndimbati kubera ko yagira ngo azamugeze kuba yakina filime ngo kuko abikunda hanyuma avuga ko yamutwaye ngo akamuhamarura amubwira ko ari amata arimo kereme na shokora wenda ibyo byashoboka simbizi ariko ubundi umwana ungana kuriya biragoye ko yakwitiranya amata n'ikindi kintu niyo washyiramo kereme na shokora kuko mu marura humvikanamo akantu ka alukoro n'ubwo bwose wumva harimo n'isukari ariko icyo reka singitindeho hanyuma ngatangazwa n'ukuntu ngo yasanze mu gitondo bararanye
ntagire umuntu n'umwe abibwire ntabibwire n'inzego z'ubutabera numva icyo nacyo kirantangaje ndongera ntangazwa n'ukuntu avuga ko amaze kubyara ndimbati yamu ndetse menya ngo akinatwite yagendaga mutwara kuba hanaha akajya hanaha akajya hanaha nkumva simbyumva neza noneho yagera no ku myaka ye akavuga ko ngo ubundi yavutse 24 z'ukwezi kwa 12 ngo ariko agiye gufata irangamuntu ngo yandika ko yavutse itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere ngo kubera ko yabonaga bose ariko babyandika ntabwo bose ariko babyandika akenshi abandika iriya tariki ni abatazi itariki bavukiyeho kandi we umukurikiye wumva yizi sinzi harimo byinshi ntumvaga neza ariko njyewe cyari kimbabaje cyane kurusha ibindi ni ibintu bibiri icya mbere ni ukuba nta atarabivuze kandi wumva yari ahohotewe nyine ntabivuge icya kabiri niba ari amashusho ya bariya abana berekanye biriya bintu rwose mwese mbibasabe mujye mwubaha privacy y'abana abana ubundi bafite n'itegeko ribarengera ntabwo ukwiye kugenda ngo bashyire mu itangazamakuru kuriya ni bato cyane sibo babyemeye mama ubabyara wabo we yarabyemeye noneho yakomeza inkuru nabwo ukumva biriho biragucanga kuko yaravugaga ngo ukuntu ari se wa Ndimbati no nyina wa Ndimbati na se w'uriya mukobwa menya na musaza we ngo baje mu bintu by'imiryango baza kwa Ndimbati noneho ba bantu n'inshuti n'imiryango yaramenyanye ariko nyine stili nkagumana ku mutima kuvuga ngo kuva ari underage ataruzuza imyaka y'ubukure kuko n'ababyeyi be narabagaye kuko numvaga mvuga ntese barajya muri negotiations n'umuntu wasambanyije umwana wabo numva ntabwo biriho binjyamo neza noneho rero bikaba ibintu ubona ko ariko amakuru nayo mfite ni uko umenya uriya mwana yabeshye imyaka yego ayo makuru yo rwose ndayafite yabeshye imyaka yikuriraho umwe uroye igihe yavukiye cy'ukuri ubwo rero byaba bisobanuye ko igikorwa cyabaye afite iyo myaka y'ubukure nubwo jyewe ku giti cyanjye 19 nayo sinyemera nk'imyaka y'ubukure iveri na 20 kandi nuko n'umushingamategeko wenda hari ibintu simbizi uko biba byatekerejwe ariko ubundi imyaka y'ubukure y'ubushyingirwe niyo ibikwiye kuba iy'ubukure no mu by'imibonano mpuzabitsina nyine iyo mibonano mpuzabitsina inavamo n'abana twaranabibonye icyo gihe rero mu by'ukuri umwana w'imyaka 19 ntarera undi akenshi ubu utararangiza kwiga akenshi n'abize kare baba barangije cyangwa se wenda n'abatize ariko ubugisetinga ubuzima nawe ubu utaragira imibereho yatunga umuryango ibyo byose rero ngira ngo n'abakora amategeko bakwiye kuba babitekerezaho ko twese turi abanyarwanda turi muri iyi sosiyete mubonye abana b'abakobwa dufite babyaye imburagihe mukareba ukuntu byabangirije ubuzima mukareba ukuntu ari umutware igihugu cyikoreye bakwitonda ubwo bufaransa barimo bambwira bari bazi ko umufaransa wese ashobora kwirihira insurance ubwishingizi bwo kwivuza bari bazi ko buri mufaransa wese arya agahaga ibyo ngibyo byose twe twari twabigeraho kongera umubare gusa wabo leta izajya yishyurira mituwere yabo leta ihashisha kibondo none se ubwo imihanda amavuriro amashuri tuzabibona ryari ni ukuvuga rero ntibakajye bitiranya ibintu bitagira n'isano ubwo rero aho numviye ko umukobwa ashobora kuba yarabeshye imyaka pozisiyo yanjye yahindutse gute yahindutse kuko noneho nubwo bwose jyewe nemera ko na 19 na 20 ari mikeya
ariko itegeko ryagennye ko nta kibazo kuri iyo myaka icyo gihe rero akwiye kugana ahubwo niba ndimba atadafasha abana usibye ko nabonye abana ari beza cyane abwo ari abana bafite ikibazo arabivuga avuga ko yamusabye miliyoni eshanu ngo zo kwitunga we n'abana be ku buryo n'abana bari bamaze ukwezi kwa Ndimbati yaragiye abavanayo arabazana noneho umukobwa akavuga ati nta miliyoni eshanu nigeze msaba ati namusabye ibihumbi magana atanu ibyo narabyumvise babivuga ubwo rero urumva oya nabariya abana ntibagaragara nk'abatereranywe n'umukobwa ubwe ntagaragara nk'udafashwa ntabwo ashonje ntasa nabi ibyo burirega imibereho yawe ishobora kugaragaza uko ubayeho rero numvise noneho ubwo wavuyemo icyo kumusambanya atarangiza ku myaka ahubwo bakwiye kureba uko bagana niba barananiwe kumvikana bonyine bakagana inkiko mbonezamubano zikabafasha kugena noneho rero ikibazo kikaba gikemutse njye niko mbyumva.